twasoje abakunzi ba televiziyo y'u Rwanda. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro Discover Islam, ikiganiro kivuga ku bijyanye n'ubuzima bw'abayisilamu, yaba idini yaba imibereho y'abayisilamu. Nk'uko bisanzwe nge ubagezaho kino kiganiro ndi Sada Hakizimana. Uyu munsi tugiye kuganira ku ngingo ijyanye n'umwiherero w'abayobozi b'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda. N'umwiherero ubaye nyuma y'uko hashize amezi makeya umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ubonye umuyobozi mushya ariwe mufti w'u Rwanda. Nk'uko mubyibuka mu kwezi kwa gatandatu nibwo mufti mushya yatowe n'abayisilamu nyine kugira ngo abahagararire. Umwiherero w'uyu mwaka rero ugiye kubahuza nyine ni ukuvuga ngo abayobozi b'abayisilamu mu nzego zitandukanye, cyane ko kuri ubu ngubu umuryango w'abayisilamu ufite inzego zihagarariye abayisilamu kuva ku rwego rw'umusegeti kugeza ku rwego rw'akarere ndetse n'intara. Abayobozi rero nibo bagiye guhura na mufti kugira ngo bacocere hamwe ibibazo biri mu muryango w'abayisilamu ndetse banareba icyerekezo uyu muryango ufite mu minsi iri imbere, ni ukuvuga ngo mu minsi iza. Hagati aho ngaho tukaba turi kumwe muri studio za televiziyo y'u Rwanda n'ushinzwe ibwirizabutumwa ndetse n'imigenzo y'idini mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda ariwe Shehe Ismail Maniriho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nishimiye kongera kubakira muri kino kiganiro kugira ngo tuganire ku bijyanye n'iterambere ry'umuryango w'abayisilamu n'abayisilamu muri rusange, aho abayisilamu barimo kuva naho ngira ngo barimo kujya. Mu gutangira kino kiganiro ngira ngo turi bwibande wenda kuri uyu mwiherero, ariko by'umwihariko twatangira turebera hamwe wenda inshingano z'umuyobozi w'umuyisilamu ubundi ziba ari izihe? Murakoze. Mbanje gushimira Imana isumba byose, iyo tugize abantu kandi batekereza bakaba batekereza n'abandi kugira ngo dutunganye isi yacu. Nifuriza amahoro n'imigisha intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'abiwe n'abamukurikiye mu byiza kuzageza ku munsi w'imperuka. Nyuma y'ibyo ndibutsa abadukurikiye ko umuryango w'Isilamu mu Rwanda wahinduye izina nanone ukabitwa RMC Rwanda Muslim Community, ukaba ufite inshingano nyinshi cyane ziri mu itegeko rishya nanone ry'umuryango w'Isilamu mu Rwanda. Inshingano rero z'umuyobozi muri rusange, buri muntu hano kuri isi agira inshingano nyinshi ndetse hakaba hari inshingano zitandukanye bitewe n'icyiciro umuntu arimo. Ariko mbere yuko tugira ngoshe nyemera wenda mbe naguca mu ijambo, hari icyo uvuze cy'uko umuryango w'Isilamu mu Rwanda wahinduriwe izina usigaye witwa RMC, ariko hari n'abakomeza gukoresha izina ryari risanzwe ririho rya Amour. Ese ibyemewe, inyito yemewe ni iyihe? Inyito yemewe ni iri mu itegeko rivuga Rwanda Muslim Community, kubera ko warenga ikintu Amour Association des Musulmans au Rwanda ari nk'akantu gato cyane, ariko Rwanda Muslim Community nk'ikintu cyagutse cyane. Bityo rero ibyemewe nk'itegeko ni iboneka nyine mu itegeko Rwanda Muslim Community, akaba ariyo nyito yemewe muri administration. Hanyuma rero inshingano, turutse ku nshingano, hano kuri iyi si Imana yadushyize kugira ngo dutunganye roho zacu, niyo mpamvu inshingano ya mbere kuri iyi si ari ukugira ngo buri muntu atunganye roho ye ariko agaragira Imana, akaba ari inshingano ya mbere. Aho Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ngo wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mu kuri ngo ntago naremye ikiremwa muntu cyangwa amajini usibye kungaragira gusa. Icyo akaba ari inshingano ya mbere ikomeye cyane hagati y'umugaragu y'umuntu n'Imana yamuremye. Inshingano zindi ni inshingano zigendanye no gutunganya umuryango muri rusange, abavukanye bawe, abamuvindimwe, ababyeyi bawe ndetse n'abantu muri rusange aho ngaho mwamwegeranye nk'abaturanyi n'ibindi byose. Ariko noneho hakaza inshingano ikomeye cyane ariyo njye mutwe nibandeho igendanye n'ibyo ta mas'uliyatu fil mujtama bi asri, ni ugutunganya sosiyete, ni inshingano yo gutunganya sosiyete. Ni muri urwo rwego rero ngira ngo nanone ikibazo warumbajije tugishimangiza ino ngingo ya gatatu ivuga ko umuyobozi afite inshingano zo kureberera abo ayobora, bikaba ari nk'inshingano zigendanye n'amategeko ariko akaba ari inshingano yahawe n'Imana ubundi, kuko Imana izamura mu ntera ubishaka kandi ikamuha icyubahiro cye. Nk'uko tuzi ko iyo umuntu abaye nk'umuyobozi wese mu Rwanda aba ari Imana yamuhaye uwo mwanya kugira ngo kandi awukoreshe neza nk'inshingano agomba kugeza kubo agomba kurebera bose muri rusange. Tuzi ko habamo kuvuga ngo niba hari umuntu abantu bagiriye icyizere akaba ariwe bumva koko wabayobora, akaba ariwe bahitamo, atari ukuvuga ngo umuntu ariyamamaza cyangwa se
kugira ngo umuntu abe umuyobozi nkicara nkavuga nti sada ngiye ndumva ari nge wabayobora icyo mu Islam cyo bagifata gute cyangwa se bakivugaho gute umuyobozi ubundi ajyaho gute mu Islam umuyobozi uburyo ajya mu dini ya Islam ntago bitandukanye cyane n'ibyo dusanzwe tubona mu gushyiraho inzego z'ubuyobozi ahubwo abantu nibo kubona mu kufitemo ubwo bushobozi bwo kubayobora abantu bityo wowe ku giti cyabo ukabavuga uti nge ndumva nshaka kuyobora abayisilamu oya ahubwo abantu babifitiye mu nshingano abayisilamu nibo bakwamamaza kwiyamamaza ku giti cyabo umuntu ku giti cye ntago idini y'isilamu ifata nk'ihame gutyo ahubwo nta ndwe na shariya bivanga ni itegeko ryenge ni itegeko rya kisilamu rivuga ko uburyo umuyobozi ajyaho ndetse dufite n'amateka yaho Abu Huraira yashatse gusaba ubuyobozi n'umwe y'Imana Muhammad Imana intumwa y'Imana musubiza ati ntago wabishora kubera ko wowe ufite umutima woroshye ari byo utakwihanganira ariko numva ngo yashatse kumubwira ngo wowe ubyo tukubona nkuko wari ubisabye reka ahubwo abantu bazarebe undi ubishoboye kandi bakubona mu bushobozi ubwo bazabuguha ni muri urwo rwego rero mu idini ya Isilamu abantu bakora mu bushobozi bagushya hari ukabayirwa kandi bakanagufasha bakakwegera hari icyo wakomojeho kijyananye no mu mvugo zigaragara muri Korani ndetse n'imigenzo cyangwa se ibyo abayisilamu bemera banagenderaho bakurikije Korani hari icyo wageze kuvuga kijyananye n'amajini n'abantu benshi inshingano Imana yahaye ngira ngo hari abantu bashobora kuba badukurikiye bakavuga bati ko hajemo ikintu cy'amajini n'abantu ngira ngo iyo ni indi ngingo wenda tuzasesengura ku bijyanye n'amajini cyane ko iyo bavuze amajini mu bayisilamu bifatwa nk'ibiremwa ni ibiremwa bisanzwe bitagaragara ariko muri yo harimo agaragira Imana harimo n'ayigomeka kimwe nuko mu bantu harimo abagaragira Imana n'abayigomekaho ubwo rero inshingano ya mbere ku muntu nibyo biremwa byindi ni ukugaragira Imana no kuyisingiza ubwo wenda icyo tuzagarukaho ari ikiganiro cy'umwihariko amajini cyari cyo iyo bavuze amajini abantu benshi batekereza abayisilamu bati abayisilamu bagira ibintu by'amajini koko kandi nanone iyo bigarutse nyine mu mvugo birumvikana hari imvugo zikoreshwa ugasanga harimo aho Imana ivuga amajini aho rero n'indi ngingo icyo nabarekera nuko iyo ngingo wenda tuzayigarukaho ariko uyu mwanya turi kuganira ku kintu kijyananye n'umwiherero w'abayobozi b'abayisilamu watangiye ndetse kuri uyu wa gatanu ukazamara iminsi itatu aho rero bari kuganira ku ngingo zitandukanye ngira ngo nyuma yo kumva inshingano z'umuyobozi ibyo asabwa twanyarukira wenda kuri uyu mwiherero w'abayobozi b'abayisilamu watangiye kuri uyu wa gatanu ni ibiki by'ingenzi bagiye kuganiraho ni iki kibahuje ku buryo kizafatirwamo wenda nk'imyanzuro abantu bazagenderaho mu gihe kiri imbere akoze uyu mwiherero ni umwiherero ukomeye cyane ndetse ku bufatanye bwa ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere RGB tunashimira cyane uburyo badufasha tunafatanya kugira ngo turebe uburyo twateze imbere sosiyete nyarwanda muri rusange ku bufatanye n'ibwo kigo rero hari abateganyijwe guhugurwa bagera ku ijana bari mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Muhanga aho bari buze guha n'umuyobozi w'Isilamu mu Rwanda bakiga ku cyerekezo cy'umuryango w'Isilamu mu Rwanda harimo ingingo zitandukanye cyane kandi z'ingenzi bizizaganirwaho muri uwo mwiherero mu mwaka wa 2015 niho hagaragaye mu Rwanda bamwe mu bagaragaho ikibazo cy'ingengabitekerezo y'ubutagondwa ndetse no kwigira abajihadiste mu buryo batanasobanukiwe kuko jihadiste ni ijambo jihadi rigomba kuba risobanutse n'impamvu zabyo abamwe bati bisobanukiye rero umwiherero uzibana no kuri icyo kintu kigendanye nuko bamwe mu bayisilamu cyane cyane urubyiruko tugomba kubahugura tukabereka icyerekezo cy'umuryango kuri icyo kibazo kubera ko ni ikibazo cyagutse kandi kigendanye n'umutekano ngo n'abayobozi uretse n'urubyiruko n'abayobozi ubwabo b'abayisilamu abo bita wenda ba imamu baba bakwiriye kugira imyumvire ijya kumera kimwe kuri icyo kintu kugira ngo ubutumwa bazageza kubo bayobora nanone bube budatandukanye cyane nibyo kubera ko dufite nk'abayimamu 30 bose bayahagara uturere twose tw'igihugu n'izindi nzego zitandukanye zifasha umuryango w'Isilamu mu Rwanda kugira ngo dukurikenera hafi icyo kibazo kigendanye n'ibyo bitekerezo by'ubutagondwa cyane cyane ko twigisha imibanire y'abayisilamu batarabo kugira ngo duteze imbere isi yacu cyane cyane kubyakira umutekano hari aho byaba byarigeze bigaragara wenda mu bayobozi b'abayisilamu icyo kibazo cy'imyumvire iganisha ku butagondwa hari abayobozi cyaba cyarigeze kigaragaraho harimo abantu bake cyane wabera ku mutwe y'intoki bakurikiranwe n'inzego zibishinzwe ariko ntago ari ikibazo cyagutse mu bayobozi ntabirimo cyane mu by'ukuri
ni bamwe mu nsoresore z'urubyiruko ziba zigaragaje rimwe na rimwe ariko umuyobozi ntago byakunze kugaragaramo cyane hanyuma na amahugurwa none azibanda kuri icyo kintu cyo kuba no kusakaza umuco wo gukunda igihugu urya gukunda igihugu patriotism ni ikintu gikomeye cyane kubera ko abayobozi bacu abayobozi bayobora uturere intara n'izindi nzego bazafasha cyane mu myumvire yabo bashinzwe kurera mu turere bakomotsemo kugira ngo icyo kintu cyo gisobanuke kubera ko nacyo cyugarije none umuryango w'Islam mu Rwanda nyako mfite u Rwanda akunze kusuramo kenshi ko ikibazo cyiyongenga bitekerezo y'ubutagondwa ari ikibazo abantu batanazi neza naho biba byaturutse kubera ko amahirwe dufite nuko dufite ubuyobozi bw'igihugu bushikamye kandi burebera abanyarwanda muri rusange bakabihuza gute rero no gukunda igihugu idini ya Islam ishishikariza buri muntu wese kwita ku nshingano ze cyane cyane birimo kwita ku giti cye n'imitekerereze myiza iboneye kubera ko Islam ni amahoro Islam rero uburyo bihura n'icyo kintu ni ukubihuza ko umunyarwanda agomba ko umunyarwanda umunyarwanda n'umunyarwanda mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo ari umunyarwanda mu gihugu cyo hanze hanyuma igihugu gifite vision nanone gushishikariza abayisilamu kumva gahunda ziriho gahunda z'iterambere gutanga mituweli do sante kwitabira ibikorwa by'amatora nabyo bizaganirwa muri uwo mwiherero kubera ko biri mu ndangagaciro z'umwisilamu ariko ziri mu ndangagaciro y'umuco nyarwanda none gukunda igihugu no kwimakaza umuco w'amahoro cyane cyane twitabira ayo matora kuko yize kuvuga ijambo gutora ariko no mu idini y'isilamu gutora bibaho kuko abayisilamu bose bari mu gihugu cyabo hano mu Rwanda ariko bafite iterambere ryabo ribareba ariko biturutse muri gahunda ziba zateguwe n'umuryango w'Islam mu Rwanda na gahunda ndetse ziba zateguwe n'igihugu gutora hari abantu benshi wenda babigiraho imyumvire itandukanye cyane ko hari n'amadini amwe n'amwe usanga wenda buza abayoboke babo nko kuba bafata nka mitiwera hari aho byagiye bigaragara nko kuba bakwitabira gahunda zitandukanye za leta zinagamije iterambere cyangwa imibereho myiza y'abaturage ariko nko kubijyanye n'abayisilamu hari icyo warugarutseho uvuga uti gutora biremewe ese koko umuyisilamu hari igihe ashobora kwicara akavuga ati guterwa nta hantu byanditse muri Quran cyangwa se nta naho mbizi ariko ngira ngo umare abaturage impungenge cyangwa abayisilamu cyane ko igihugu kiri kwitegura kwinjira mu matora y'umukuru w'igihugu umwaka utaha ni na byiza rero kugira ngo wenda n'abayisilamu batangire kwitegura icyo gikorwa murakoze gutora mu idini y'isilamu birahari ndetse twashishikaje abayisilamu bose abanyarwanda muri rusange kuzitabira amatora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe mu mwaka wa 2017 gutora muri isilamu birahari Abu Bakar Siddiq niwe wasimbuye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagiyeho atowe ntaho rero biri muri isilamu ko gutora bibujijwe ahubwo ni inshingano mu nshingano twagombye kwigisha abayisilamu kandi turizera ko abadukurikiye n'abayisilamu cyane cyane abayimamu b'uturere abayimamu b'intara abayimamu misigiti mu nzego z'umuryango w'isilamu mu Rwanda icyo kintu cyose bagigira icyabo ndetse banashishikariza abayisilamu bareberera ko gutora umukuru w'igihugu ari inshingano ikindi nakwibutsa aha ngaha ni uko abayisilamu bagizweho rukomeye cyane mu gutanga igitekerezo cyo guhindura ingingo y'101 yaho yakumiraga ahubwo icyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakwiyamamaza cyangwa tukanamwamamaza kubera ko afite ubushobozi tubona ubushobozi abayisilamu rero ko aribo bashyigikiye icyo kintu mbere na mbere y'abantu bose ubwo ngira ngo nta kuntu umuntu yaza kwigisha ko no gutora bitemewe ariko twanabisabye cyane cyane ko nyakubahwa mfite u Rwanda afitemo n'ikiganiro muri uramwiherero kigira kiti uruhare rw'abayobozi b'abayisilamu mu kwimakaza umuco w'amahoro biba binashingiye nanone kuri gahunda zateguwe izo gahunda zose abayisilamu barazisobanukiwe kuva ku rwego rw'umusigiti abayisilamu biteguye ko amatora nagera ahubwo umunsi ubatindiye kugira ngo bitabire icyo gikorwa kuko gutora mu isilamu bihari n'imiyoborere myiza none nk'uko nabivuze hejuru ikigo RGB kizadufasha none guhugura abayisilamu n'abandi bose bumva ko bazadukurikirana muri ibyo biganiro kugira ngo imiyoborere myiza none umwisilamu uyobora abayisilamu yabayobora ati guhera ku rwego rw'umusigiti leadership and good governance umwisilamu kuva ku rwego rw'umusigiti kuko yitwa umuyobozi mu nzego z'umuryango w'isilamu mu Rwanda agomba kuba asobanukiwe neza imiyoborere ndetse nuko atwara abayisilamu nuko atanga raporo nabyo birimo hari uburyo reporting system igikorwa cyose ukoze ugatanga raporo cyane cyane ibigendanye nuko umwisilamu aho ava akagera hose agomba kumva ko inshingano y'iterambere rye n'iry'igihugu n'iry'abaturanyi
baba abayisilamu n'abatabayisilamu bimureba ku giti cye. Aho ngaho wari ukomoje nanone ku uburyo umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ufatanya n'ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere kugira ngo abayobozi b'abayisilamu barusheho gusobanukirwa n'ihame cyangwa se ibijyanye n'imiyoborere myiza. Ariko nanone hakunze kumvikana mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda ikibazo gishingiye ku miyoborere nyine aho inzego zitumvikana aho abayobozi batumvikana batavuga rumwe aho ngaho nanone ni ukuvuga ko ibyo bibazo byagiye bivugwa mu muryango w'abayisilamu byaba byarashize byaba byararangiye urugero hari nk'aho wumvaga abayimamu cyangwa se abayobozi umwe mu bayobozi b'abayisilamu bavuga bati mufti naveho mufti na nibigende gutya ngira ngo ni nabo bagize uruhare rwo kugenda wenda bazana impinduka ibyo twakwita niba ari impinduramatwara ku buryo wumva ko rimwe hagiye hazamo ibibazo byasaga nk'aho bishaka kwiganisha ku makimbirane ku kutumvikana hagati y'inzego z'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ubu iki kibazo cyaba cyarakemutse ku buryo umuntu yakwizera yuko imiyoborere koko umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ihamye cyangwa se iri mu nzira zo kugana ahantu heza imiyoborere mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda ni imiyoborere mu by'ukuri mu bihe byashize bitambutse nk'uko bivuze byaranzwe no kutumvikana kandi kutumvikana ni ibintu bisanzwe mu bantu ubu ndakwizeza neza ko mudukurikiye ko umuryango w'abayisilamu mu Rwanda dufite ubuyobozi bushikamye kandi bufite imbaraga kandi zishingiye no kuba bafite ubushobozi nakwita hikima cyangwa se ubugenge bwo guhuza impande zose z'abayisilamu kubera ko icyo kintu kugira ngo gikemuke burundu nuko haba integration system icyo kintu rero kirahari cy'uko nyakubahwa mufti w'u Rwanda Salim Hitimana atagomba gutakaza imbaraga z'umwisilamu ari we wese agomba kuza akaba reintegrate mu muryango akagira uruhare mu mwisilamu wese ufite ubushobozi igitekerezo aracyakira yakira yafite n'umunsi yakiraho abantu kugira ngo kimurire ibibazo byavuka hariho hose haba mu rwego rw'umusigiti kuzamaguriza hejuru ni ukuvuga ngo ubu ngubu hariho iyo gahunda iyo gahunda irahari ishikamye kandi ifite n'ingufu ifite n'imbaraga kubera ko mu by'ukuri amacakubiri no kutumvikana bidindiza iterambere ry'abayisilamu mu Rwanda icyo kintu rero niyo cyo yitayeho cyane kugira ngo hamwe n'izindi gahunda zose ariko icyo kintu cyo guhuza abantu bose bamwe mu nzego zabo zose icyo kintu cyo rwose ndakikwizeza n'ikikwizera abadukurikiye bose ko gishikamye gihari kandi gifite imbaraga hanyuma uretse rero iyi nama uyu mwiherero urimo guhuza abayobozi watangiye kuri wa gatanu hari ibindi wenda ibindi bikorwa byaba birimo gutegurwa bikurikira uyu mwiherero nyine uretse ayo mahugurwa y'abayobozi biganiro bizatangirwamo ngira ngo ikindi numvise nuko hari n'inama nkuru inama nkuru rero yavuze ngo inama nkuru y'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda abantu batangira kugira ngo bumve koko ibizavamo cyane ko ni urwego rufatirwamo ibyemezo bigenga uyu muryango aya mahugurwa uyu mwiherero ni umwiherero ukubiyemo ibintu byinshi nk'izo gahunda nari mvuzemo nkeya gusa n'izindi zo kuzisubiramo buhoro buhoro ngarutse inyuma gatoya dufite ikiganiro cya komisiyo y'igihugu y'amatora gatoya dusubiye inyuma gatoya kugira ngo n'abantu bumve mudu y'ibitegurwa ku matora ateganyijwe hari inama nkuru ni urwego rukomeye cyane nirwo rwego rw'ikirenga mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda iyo rwa kandi gatumizwa n'uko mufite u Rwanda nkuko bigenwa n'itegeko n'abayigize bose bagenwa n'itegeko hari ingingo rero nyamukuru zireba umuryango w'abayisilamu mu Rwanda nka viziyo cyangwa se icyerekezo cy'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ingingo nyamukuru zirimo hari kurebera hamwe uko amategeko y'umuryango yubahirizwa mu nzego zabo zose mu bihe byatambutse akenshi na kenshi hari igihe amakimbirane yabaga aturuka ku mategeko adateguye neza cyangwa se atanoze ubu amategeko yaba yarateguye yose ubu amategeko yose arahari yasohotse n'igazeti ya leta aho nanone tunashimira inzego zadufashije kugira ngo dusohoke mu kibazo cy'uko twumvikanaga neza mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda bitewe n'imiyoborere ariko imiyoborere ihari ni imiyoborere ni ukuduhugura ariko n'ubundi abayobozi dufite basobanukiwe n'imiyoborere icyo kintu rero kizaganirwaho ndetse abayimamu b'intara b'uturere n'izindi nzego abantu bagera ku ijana bose bazahugurwa uburyo iyoherezwa ry'amategeko mashya agomba kujya mu bikorwa mu nzego zose z'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda hanyuma hakaza ikindi gikomeye cyane muri iyo nama nkuru harimo kuvugura zimwe mu ngingo z'amategeko agenga umuryango aho byagaragaye ko ari ngombwa buryo iyo itegeko rishya rihari abantu bakaryigaho bakarinonosora baba haricaye icyicaro cy'abantu bahugukiye n'amategeko n'izindi nzego zikadufasha aho rero hari igihe wenda itegeko rigendana n'igihe
ni nayo mpamvu RMC yagomba kugendana n'igihe amuri kitwamuri kikavaho amategeko akavugurwa kandi byo nibisanzwe hose tumva ko nabavugira bavugura amategeko akagena n'igihe tugezemo nta nubwo bivuze ko bitanavugurwa n'ubundi ariko ikintu nacyo kizaganirwaho kugira ngo hadasobanutse neza izinzego zose zigiye gushyira mu bikorwa ibintu bisobanukiwe zisobanukiwe neza hanyuma kumurika abagize inama nkuru kumurikira abagize inama nkuru ibikorwa by'umuryango byatoranyijwe gushyirwa mu bikorwa mu gihe cy'umwaka action plan umuryango w'Isilamu mu Rwanda kubera ko ufite inzego zihamye kandi zisobanukiwe dufatanyije n'izindi nzego z'abayisilamu none zifite ubunararibonye mu bihe bitandukanye cyangwa mu mashuri atandukanye muri izo gahunda zose harimo kugaragaza vision action plan turateganya iki gukora iki mu mwaka ukurikiyeho twakosora iki iterambere ryacu ryageraho biciye mu buhe buryo ibyo byose bigomba kuganirwaho bigashyirwa hagaragara iyo action plan igasobanurirwa inzego zose zizaba zije muri uwo mwiherero kubera ko ni umwiherero tugiye kwicara nta kindi dutekerereza gusa inzego z'umuryango usanga n'abayisilamu muri rusange ndetse n'igihugu cyacu ni ukuvuga ngo action plan cyangwa se gahunda zigaragaza iby'umuryango w'Isilamu mu Rwanda uteganya mu gihe cy'umwaka wose mu gihe cyashize ibyo bintu ntabwo byari bihari nawe mpamvu rimwe abayisilamu bavugaga bati ariko ubundi tuyoborwa gute ese turagira uruhare mu bihe bikorwa ese biragenda gute kugira ngo ibyo bikorwa cyangwa se izo ngingo zizaganirwaho mu nama nkuru zizanagere ku baturage bo hasi bizagenda gute cyane ko ibyo ngibyo bizabireba abayobozi bakuru mu muryango w'Abayisilamu mu Rwanda abaturage batoya babandi bo ku misigiti bo baza ibyo bikorwa byose bazabimenya gute kugira ngo nabo bagire uruhare mu bibakorerwa akoze mu gihe cyashize ntago navuga ko action plan zitari ziriho ahubwo ntago zari zitewe ku buryo bunoze ubu rero twashyizeho team ibishinzwe igenzura neza izi gutegura action plan nabo baga bafite plan zizateguwe cyangwa zigiye kirekire ari plan zigiye kigufi kigiye kirekire ariko abangaba baduhamagaye ni abantu bazadufasha mu myumvire kugira ngo bigeze nk'uko wari ubimbajije bigere ku muyisilamu wo hasi wo ku musigiti hariya mu karitsiye aba rero bayimamu b'intara bifashisha abayimamu b'imisigiti kubera ko nako abayimamu b'uturere bagera kuri abayimamu b'imisigiti kandi bafite n'itegeko ribagenga igihe bakorana amanama igihe bahurira gukora hari inama zabo ziteganyijwe zigengwa n'itegeko uburyo bahura n'uburyo bumvikana ku bintu byavuye mu rwego rwo hejuru nk'umuryango w'Isilamu mu Rwanda iki gihe rero nicyo gihe nyuma y'amezi make nyakwa mufite w'u Rwanda ndetse na visi mufite batowe aho bakoranye imbaga y'abayisilamu ingana gutya mu rwego rw'ubuyobozi nk'abayobozi bakaganira ku bibazo bireba umuryango w'Isilamu mu Rwanda hazabaho n'ibintu n'ibindi mu kuganira muri uwo mwiherero ariko ikigamijwe gikomeye cyane ni ukugaragaza inzego noneho bakicara hamwe bakaganira ndetse bitavuga ko muri action plan hatagomba kumenyerwa ibindi bitekerezo imamu w'akarere runaka ashobora kubona ko action plan itagera ku karere kavuga ati aha ngaha ko mbona iwanjye bimeze gukena gutya kubera ko hari kumwe n'abayobozi aho ngaho bakabwira nk'abayobozi bakareba icyakorwa kugira ngo iterambere ryihute kuko umuvuduko dushaka gukoraho umuryango w'Isilamu mu Rwanda ni umuvuduko mwiza tugakora ibintu ku gihe kandi neza turimo turasoza kino kiganiro she Ismail ngira ngo iminota twaba dusigaranye niba hari ubutumwa niba hari icyo mwifuza kubwira abadukurikiye abayisilamu n'abatari abayisilamu uyu mwanya ni uwanyu murakoze mu gusoza ngira ngo none nshimire RBA uburyo yita ku iterambere ry'abayisilamu muri rusange n'uburyo badutumira uyu mwiherero uba ugamije ibintu byinshi bitandukanye cyane cyane ibigendanye no kugira ngo duhe umuco mwiza abayisilamu ndetse tunakosore ibitagenda neza mu myumvire y'abayisilamu kubera ko barabaye imamu bagiye kudufasha noneho kugira ngo bagere ku bayisilamu bo hasi bafashe mu myumvire mu bintu bitandukanye cyane cyane imyumvire igendanye n'ubutagondwa kubafasha kugira ngo bazitegure amatora y'umukuru w'igihugu ndetse no kugira ngo buri muntu umuyisilamu yumve ko ari responsable y'ibintu agomba gukora cyangwa se gutekereza agomba ko yabibazwa hari ibigendanye n'ibyo umuntu agomba gukora ku giti cye akabibazwa wowe rw'amategeko ariko iyo twebwe tugize nk'umuntu wenda twabona adasobanutse tunamuzana tukamuhana tukamwigisha inama tukamuha aya na hadithi zimufasha kugira ngo anasobanukirwe neza n'ibyo yari arimo bidasobanutse hanyuma nanone nkaba nifuriza by'umwihariko nyakuba mufti w'u Rwanda Hitimana Salim ndetse n'umwungirije Nshimiyimana Swaleh ko Imana yabafasha bakayobora neza umuryango w'Isilamu mu Rwanda
kandi ndizera neza ko nashidikanya ko bafite ubushobozi n'ubushake imana ikazabageza ku byiza twese nk'abayisilamu twagira kwiterambere rambye duteza imbere abayisilamu ndetse n'ibicacu muri rusange amashimire cyane Sheikh Ismail Man iriho kubisobanura umuduhaye muri kino kiganiro shimire na ekipe yamfashije kubategura kino kiganiro ndetse n'abari badukurikiye nizera ko iby'ingenzi tubikomojeho muri uyu mwiherero uhuza abayobozi b'abayisilamu cyangwa se abayobozi batandukanye bagize umuryango w'abayisilamu mu Rwanda twizera yuko ndetse n'ibizaganirwaho bizanahabwa uburyo cyangwa se inzira bigezwa kuri b'abayisilamu nyine buhasi kugira ngo nabo bamenye ibyemezo cyangwa se aho bashobora kugira uruhare mu iterambere ry'umuryango wabo mu iterambere ry'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda by'umwihariko rero reka tubashimire mwese mwari mudukurikiye tubifuze gukomeza kugira ibihe byiza mukurikiye gahunda za televiziyo y'u Rwanda General Sada Hakizimana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.